Mugeni wa Yesu witegure hari afiyo kuzakutuzana muzicharo muzicharo zami zuru yateguri yabami sera wose iyo mugena mase kwemeru mukwe abasitwariwe bazabani teka akamenya kwasize senanina akabana numukwe witeka byose mugeni wa Yesu witegure ari afiyo kuza kutujana muzicaro byiza zo mu ijuru yateguye abamize abose busaba rumukwe burutu rwabisi kuko busaka abana b'amarayika nabo basababa tamatsiko yo kunema uwo mugeni wa Yesu sema amina haleluya abantu bo mugoro Gatatu. Yeah.
papa wini wukuri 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 la goma abalani wukuro Simima na kawo yagiye mwijo Imana ihabwe cyo yagiye mu bwami bw'Imana Abayo mwese uyu no munsi mukuru ko nesere kw'Imana kuko kabuye yitabye Itike iwe yaje yagi Semeni amen Imana icyubahiro Imana icyubahiro yego Abanezewe kw'Imana icyubahiro yego Abasota mu bwami bw'Imana Imana amen Ariko uwarangije imirimo yiwe yahawe n'umwami Yesu arasezeri. Amen. Hallelujah. Tubambwira kuti kamuyemere. Tubambwira ko Yesu atabaho. Katundeke kinyoma nibutukunda. Tutarebese kinyoma. Ugatusoma tusomengana. Ariko tugayimana. No, Nicho gituma pastor yasomye hari aravuga
Thank you.